uyu munsi dufite insanganyamatsiko itangaje nizere ko ngo Tito Rutaremara aritegura kugerwa perezida wa Repubulika w'inzibacyuho akabazo. Iki nicyo kiganiro turi bukorane muri mugoroba, harimo byinshi, nyuma turaza kuganira no kwa kundi twagiye tubivuga, kwa kundi twagiye tubiteganya byo kuganira ku nshoberamahanga za politiki. Uyu munsi turaganira ku nshoberamahanga ya 4, bishobotse twaganira n'iya 5 niba turabibonera umwanya. Zira nshoberamahanga mukomeze muzirebe, nizigera kuri 12 muzambwira niba bitari ngombwa ko kuziganira. Hano turatugeze ku ya 4, muzambwira nyuma yaho tuzakora akazami gatoya twibaza izo nshoberamahanga icyo zishatse kuvuga n'icyo zaba zaratugejejeho bavandimwe. Uyu munsi rero turaganira ku muntu w'umunyapolitiki uzwi cyane muri FPR. Uwo muntu akaba ari Tito Rutaremara, akaba ari umuntu muzwi kuvuga ngo Tito Rutaremara ngo ni muntu ukiri ko turi butangire twibaza amakuru amwe namwe. Ntabwo ndi bujye mu gucukumbura bidasanzwe, turavuga amakuru azwi cyangwa se we yivugaho kugira ngo batamuzi bamumenye gusa, ariko no umuntu umaze igihe kirekire, ntabwo ari umuntu ubonetse wese. Tito Rutaremara ni umuntu umaze igihe cyane muri politiki ya FPR, nibura ni umwe mu basaza dufite bakuru. Ese tumuziho iki? Ese ibyo ari gukora muri iyi minsi bisobanura iki? Ese hari icyo twabikuramo? Aho ngaho rwose ndumva byaba byiza kuko abantu banabiganiriyeho. Tito Rutaremara kuko muri iyi minsi yaragaragaye cyane, agaragara hari ibikorwa ari gukora, agaragara hari ibiganiro ari gukora. Yarasanzwe ari umuntu ukomeye muri FPR, ari muri bakeya bakiriho, baba bariho mu ntangiriro n'ubwo bakaba bakiriho, ahubwo ibanga rye no kuryiga abantu bakarimenya. Ni rihe banga afite ryatumye we abasha kurokoka aho abandi bose bashiriye? Nabyo abantu babyibazaho. Ariko reka dutangire mbese tumuvugiyeho, wenda muranamuzi. Tito Rutaremara ni muntu ki? Nagiye kureba nsanga hari ahantu yigeze kwipresenta we ubwe, burya nta wavugwa neza kurusha uko umuntu yakwivuga abayizi. Tito Rutaremara yigeze kuganira n'ikinyamakuru cyitwa Imirasire ku itariki ya 19 z'ukwa gatandatu mu 2014. Muri icyo kinyamakuru rero hari umuntu wadukoranyirije icyo kiganiro, arakiduha bagiranye n'ikinyamakuru Imirasire. Noneho aduha amakuru y'ingenzi cyane cyane, aho bavuga ngo mwatangira mutwibwira icyo n'ikinyamakuru Imirasire kimuvuga. Wumva ko Tito Rutaremara yivuga ati, nitwa Tito Rutaremara, ubu ndi umusenateri, navutse mu mwaka wa 1944. Icyo murakimenye ko yavutse muri 1944, ugafite imyaka ingaho ngubura. Turi mu 2020, wo muri 1944 ugafite imyaka 76 cyangwa 7. Ngo yavukiye ahitwa Ikiziguro muri Gatsibo. Hanyuma amashuri abanza imyaka 5 nyigira aho Ikiziguro. Umwaka wa 6 bitaga interna na wigiye mu Ruhengeri Inemba. Nyuma mpavuye nize mu seminari ku Rwesero imyaka 2. Hanyuma niga umwaka umwe n'igice muri Saint Andre, nibwo twahise duhunga tujya Bugande. Aha koko muri Saint Andre hari umuntu wigeze kubinganiriza muri uriya mwaka yize muri Saint Andre, yiganye n'undi munyapolitiki uzwi cyane witwa Faustin Twagiramungu, ngira ngo bariganye kuko numvaga nigeze kumva bivuga, nizere ko ntibeshye. Agakomeza ati, muri Uganda nabayeho, nyuma nza gushaka ishuri ndetse nza no kujya mu byo kwigisha abana bato aho muri Uganda. Nagiye mu ishuri rya IPN, ishuri rikuru ryo kwigisha, abariho nza kubonera buruse yo kujya kwiga mu gihugu cy'Ubufaransa, aho nize nkabonera licence, maîtrise ndetse na doctorat. Ibyo murabimenye ko ari mu Bufaransa yakuye izo diplome. Narangije amashuri muri 1986, mpavuye muri 1987 narahavuye ndataha. Icyo gihe nari umunyamuryango wa RANU, aho nahise njya mu itsinda ryo kureba uko twavugurura RANU kugira ngo igere mu bagore, mu rubyiruko no mu bandi bantu b'ingeri zose. Icyo gihe RANU yanshinze uwo murimo, ndawukora kugeza mu gihe cy'amezi 7. Icyo gihe twari 4. Muri 1987 mu kwezi kwa 12 nibwo RANU yarangiye, hanyuma RPF iravuka, ari nako nahise mba umunyamabanga mukuru wa RPF. Niko guhita dutangira kwagura RPF, tuyigeza mu bice bitandukanye by'igihugu ndetse no hanze yacyo. Ahangaha hari ikindi kiganiro yongeye gukora, hari abazakigarukaho, avuga ukuntu bari baracengeje za brigade mu gihugu mu Rwanda,
ukuntu bari barashize mbere yuko n'intambara itangira na nyuma yaho uko bari baragiye bohereza ibyitso byabo byari brigade binjira mu gihugu na mbere we yarabyivugiye ku mugaragaro iyo bavuze ibyitso ntabwo ari ugukabya kuko uyu wari secrétaire général wa FPR gitangira yarabyivugiye ku mugaragaro icyo kiganiro mwaragikurikiye ntabwo ari umuntu rero ntabwo ari umuntu woroshye ntabwo ari umuntu usanzwe ni umuntu uzi bya FPR yakoze mu kuvugurura rya shyaka rya kera ryitwaga RANU ribyara FPR uwashaka yavuga ko FPR ari we rwose ari mu ba artiste bayo ibyo FPR yanakoze uwashaka yamubaza kugira icyo asobanura buriya yanabimenya kuko arabizi kuko yarahari kuva mu ntangiriro kandi buriya amaherezo nyine azanabisobanura Imirasire yaramubajije yatangiye kumubaza n'ibindi bibazo byinshi nka kimwe kivuga ngo ese urubatse atahahaha ndubatse urareba ko mfite urugo warubonye mfite abana benshi bageze kuri 34 yaba barokotse genocide ndetse n'abandi b'imfubyi ndera ariko wanjye nibyariye n'umwe niwe ubivuga mu by'ukuri ntabwo yigeze ashaka kumugaragara ngo agire umugore basezerana ngira ngo ariko avuga ko afite umwana umwe yibyariye ku bw'umubiri ariko afite abandi bana benshi arera ngo 34 niko avuga ubutundi tubazo bagiye bamubaza no tubazo kuvuga ngo ese ukiri umunyeshuri wari umwana umeze ute akavuga ko yakubaganaga cyane akazi ka mbere wakoze kaguha amafaranga nakaye avuga ko hari umuhanda muri Uganda uwo mushahara wa mbere wahembwa wangana gute wakoresheje iki avuga ko ari amafaranga make cyane yarakugura imyenda niki cyatumye winjira muri politiki icyatumye ninjira muri politiki urumva iyo warenganye warabayeho mu buzima bubi warabayeho uri impunzi uba wumva ugomba kuzakora ibishoboka byose ngo uharanire uburenganzira bwawe icyo nicyo cyatumye ninjira muri politiki ngiye i Burayi nagiye ninjira mu mitwe yaharaniraga uburenganzira bw'ikiremwa muntu nk'iy'abantu b'Isoweto muri za Mozambique n'ahandi uko niko ninjiye muri politiki babyumvise uyu muntu ari impunzi hari uburenganzira bwe yacujwe ngo bishobora gutuma winjira muri politiki ubu yo yumvise abandi b'impunzi binjiye muri politiki sinzi icyo avuga ubwo tuzakimubaza abavuga nabi ariko we nyamara nicyo cyatumye yinjira umuntu yakomeza akareba utubazo twiza aba rwose bagiye bamubaza akisubiriza uko abyumva mubaza imodoka yatunze bwa mbere akavuga ati iki si biharanira imodoka ningezaho njya igisubizo cyiza cyane arakomeza nuko ukundi ihe filime agasubiza nuko ntabwo ndi bubitindeho cyane waduhaye amakuru yahise yongeraho n'ibindi ati hari indi shusho ya senateri Tito Rutarimara umunyamakuru w'Imirasire ndetse na Rutarimara ubwe badashaka ko mumenya iyo shusho ni yatangajwe na Solidaire Rwanda abazi igifaransa mwisomere ishusho nshya ya senateri Rutarimara ngo yisasiye imbaga kugira ngo agere muri Sena y'u Rwanda ibyo rero ni ibintu ngo byanditswe n'iyo Solidaire Rwanda muri makeya bavuga ko yari membre wa FPR ngo akaba yaragize uruhare rukomeye cyane mu kwicisha abantu akaba nabo bavuga ngo reka mvuge muri makeya ariko niyo Solidaire ntabwo ari byo bivuga niyo Solidaire Rwanda ibyo ivuga n'ibyo sibyo byo ni nako babyanditse iyo Solidaire ngo umuntu yayisoma membre fondateur du FPR ngo ari mu bashinze FPR irana eterende plus haut responsable bamwe mu bakuru bayo bakomeye kandi yaratumaze kubona ko yabaye umunyamabanga mukuru wa mbere actuellement député cyo gihe ngo yari député wa FPR Kigali originaire do Kiramuruzi nibyo twari tumaze kuvuga muri Murambi préfecture de Byumba okay hano rero ngo il est l'instigateur de massacre dans cette commune iyo commune ngo yavutsemo ngo niwe wateje ubwicanyi muri iyo commune Solidaire Rwanda a recensé 2426 ibihumbi 2426 abantu bazwi ngo bishwe bakavugamo bamwe muri bo ngo ari ubiteye Mutaganzwa Aloyize wari ufite imyaka 31 akaba aja wa Keya ya Etats-Unis Keya USA ngo Nyamgana Madeleine w'imyaka 48 wari nyina wa burugumesitiri w'iyo commune ikitegetse wari ufite imyaka 29 wari umukatechiste Mukambibi Christian w'imyaka 62 Mukakarisa Perusi w'imyaka 45 wari Shanwane uraye neza imyaka 39 Wimane Eugene wari ufite imyaka 33 akaba agent wa Keya USA iriya Keya yo muri Etats-Unis hanyuma bakavuga ukuntu abantu bagiye bajya mu manama ibisinzi niba ari we wabikoze cyangwa se niba nyine ari abasirikare ba FPR nkuko bavuga ko bakoresha abantu amanama ngo ku kibuga heherereye de rassemblement kuri bureau communal y'Igakenge
ku kibuga cy'umupira cya Gakoni kuri ekole primaire y'Ikiziguro hari force commune hari kisimu rusange baroshyemwe abantu hafi 2,000 Roroshe ku rutare rwa Kareba igorora muri segiteri Murambi ya kabiri ikibuga cy'umupira cya Nyabisino biro ya segiteri ya Rwanguba na Gabiro ngo n'abandi bantu benshi batawe ari bazima cyangwa bapfuye mu kiyaga cya Muhazi. Solidaire Rwanda dossier numero 1 kuri page ya 32 kuva kuri page ya 32 kugera kuri 33 baravuga ibya Tito Rutarimara muri icyo gitabo cyitwa muri iyo ntuze yitwa Solidaire Rwanda. Signalons que les massacres ont commencé à l'arrivée des soldats du FPR dans la région. Sinzi niba bamwitirira koko kubera ko yabikoze cyangwa se ari umunyamabanga mukuru wa FPR, ariko murumva iyo raporo iyo dossier yitwa Solidaire Rwanda murumva ko ivuga ibintu bifatika, ikavuga amazina y'abantu, ivuga naho bagiye bagwa, ibi bakabimushinja. Kandi rero niba yari president, niba yari umunyamabanga mukuru wa FPR nyine mu ntangiriro ubwo wenda igihe kizaza agira ibyo asobanura. Nguwo rero Rutarimara muri makeya ntabwo mbimushinja ibingibi mwumvise raporo aho yaturutse, ariko buriya nje ndatekereza ko azagira igihe akabisobanura, ariko banamushinja kugira uruhare rukomeye cyane mu kwica Gatabazi, Ministre Gatabazi Felician muri 1993, bakanivuga uko nyine uwo muri dero muri PSD uko bamutumiye ngo aze mu nama uko yaje gupfa. Ntabwo bitinda ibingibi, iyo yavuga ngo ishusho yatanze we ku giti cye kandi nawe bivuga amabi ameza hari akavuga ko ni umuntu ukomeye cyane. Muri iyi minsi rero hari ibintu byabaye byatumye tumugarukaho, hari ibintu byabaye by'umwihariko, hari indirimbo imaze umunsi umwe gusa narebwe cyane, indirimbo yitwa Rutarimara. Indirimbo yitwa Rutarimara yahimbwe n'umuhanzikazi dukunda cyane witwa Kararisa Karasira. Indirimbo yitwa Rutarimara imara iminota 6 n'amasegonda 11. Iyo ndirimbo ntabwo ari indirimbo isanzwe, nta ndirimbo isanzwe. Rutarimara yagiyemo ajya muri clip yayo, baramutaramira, abyinirwa n'urubyiruko, abyinirwa n'abasore n'abakobwa, baramwimikamera nk'umwami, bamuha CD nini cyane imeze nk'ingabo, bamuha inkoni arakenyera. Aba nabonye nyine icyo abantu bagenda babivugaho, bavuga kuri iyo ndirimbo ko bayibonye, habikundira Karasira nyine bumvise ari indirimbo nk'izindi, ariko twasiko tubisoma twasomye ikindi, twumvise amagambo indirimbo ivuga, tureba ibiri gukorwa, tureba ibihe, noneho tubishyira muri programu tujya twita ngo hirya y'ibigaragara ni muri ndirimbo Thomas Mutagatifu, Thomas wa Queen, ivuga ngo hirya y'ibigaragara ashaka ukuri bishushanya uhasanga inyamibwa. Iyo ni ratasiyoni. Hirya y'ibigaragara ko nyine Thomas wa Queen atwigishaga ko kubasha gushungura no gusesengura. N'ubonye ibiti bigenda gusa mu buryo ngo ibiti biri kugenda, gusesengura usanga ari uko imodoka iri kugenda, uri amuvumo. Ahangaha na analize ntabwo ari amakuru, nk'igihe tuvuze tuti Paul Kagame yitabye Imana kubera ko yarwaye iki gihe kiri, aya bari amakuru twavuye ko atari umukungu ntawe urayavuguruza. Ibi bya Rutarimara turimo tuvuga ni analize, ni hirya y'ibigaragara, no kureba hirya y'ibigaragara no gutekereza, tukareba ibiri gukorwa. Ibi ngibi bari kutwereka bisobanura iki, bishushanya iki, bihisha iki, niyo gahunda. Nibuje ko iki kiganiro twakiganiraho kubera ko Kararisa rwose yadukubitiye indirimbo aho ngaho yitwa Rutarimara. Cyambere nabaza kubabwira nuko kuva muri 1994 FPR yarabereye umunyamabanga makuru yafata ubutegetsi, nta wundi muntu wigeze uririmbwa. Kubera iki? Harimo umuntu umwe gusa ugomba kuririmbwa, umwe Rudolphe. Ndabibutse ikintu nigeze kubaganiriza ubwo umwafandi bose bari bafanda, ari kumwe mu bayobozi b'abasirikari bari kuri za Muyange ni muri Nyamirundi, yigeze kuvuga ijambo bamuha amashyi, nuko aragaruka abwira abantu bakeya ati mungozeho mwa baturage mwe ntimuzongere kumva amashyi. Tuzese kubera iki? Muri FPR iyo baguhaye amashyi abaturage bakwishimiye urapfa. Mwabyumvise? Abaturage bakwishimiye bakakuririmba, bakaguha amashyi gusa batanakuririmba urapfa. Niryo tegeko rya Kagame, niwe wenyine ugomba kuririmbwa, niwe wenyine ugomba guhabwa ibisingizo, abandi bose uwo ashobora guhabwa igisingizo nk'icyo byari urupfu, yabaga yicira urupfu. Uwo musirikare atuje kimwe ukabyaramwe mugore abaturage ntibazongere kumva amashyi, kirazira. Nibazagiye n'undi muntu wo muri FPR cyakora bazayaho uwo bashaka kwicisha, bazamukomera amashyi bamwerekeye ko bamwishimiye, wowe ntazarara. Ntabwo ari njye wabigennye, nicyo nta nubwo ari njye wabivuze. Noneho rero abantu batangiye kuririmba, batangiye kuvugwa neza mu binyamakuru. Ubushize twaratangaye tubonye hari umuntu
umujenerali nkunda kumugarukaho nyine ariko nta n'utamugarukaho kuko nigeze kuvuga nti nimukajya mwita generali rwose Sumbirigi ntabwo ari ikinyabupfura ni generali wabaye chef d'état major mu bihugu bibiri Congo n'u Rwanda ministre de la défense aba umujyanama wa perezida wa repubulika nimukamwite Sumbirigi rero ni generali ahari ni Kabarebe James bigeze kumuvuga neza mu minsi ishize mu kinyamakuru Igihe turatangara tuti James ko watangiye kuvuga neza bimeze gute tubikeka amababa undi nanigeze kubona bavuga neza ni umuntu witwa ambasaderi Nduhungirehe bari mu Buholandi mu minsi ishize twigeze kugira impungenge tuti Nduhungirehe ko atari kuboneka kandi ko ari kuvuga neza none ngo yageze mu Buholandi amakuru ye turayazi yewe n'abakozi bose dufite raporo n'abakozi bazakorana bose turabazi n'abari mu butumwa turabazi ahubwo Nduhungirehe niba ushaka kumbaza uzambaza nzakubwira kugira ko umukwiziniye wawe n'icyo ashinzwe nzabikubwira hanyuma twikomereze abasibo batuzinduye none rero hatewe intambwe ikomeye cyane ntibikiri mu binyamakuru ibyo ndetse byari ikimenyetso ubundi nta muntu wavugwaga neza kugeza icyo gihe ubwo n'uyu mwaka turi kuvuga ejo bundi none hatewe intambwe kuririmba umuntu baramuririmba mu magambo meza asobanutse y'umuhanzi nta wundi wigeze uririmba muri kiriya gihugu bishatse kuvuga igisobanuro cya mbere amakuru twababwiye ntaravuguruzwa Paul Kagame anamwarira yarapfuye byararangiye akiriho nta wundi muntu uririmba mu Rwanda ndabibabwiye namwe musubire inyuma murebe mu myaka magufi nazo abahanzi ntibari bazi guhanga abahanzi se ntibari bazi kuririmba hari igihe batari babizi Kizito yigeze kugerageza aririmba indirimbo ariko nabyo n'u Rwanda yaririmbye imbimburira kubarusha n'u Rwanda yaririmbaga we n'u Rwanda yiririmbi nta waririmbye umuntu nta muntu wigeze uririmba mu Rwanda wari wemerewe kuririmba ni Kagame wenyine nuko ubwo rero Tito Rutaremara we yaririmbwe ntiyaririmbwa gusa ngo bamuvuge adahari ajya mu ndirimbo arambara kinyarwanda ahabwa ingabo n'inkoni nk'umwami aricara rwose nta pressure imuriho bishatse kuvuga hari abantu nyine bavuze ngo uko bishimiye indirimbo nkagira ngo ntabwo bazi Rutaremara ntashobora kereka hari abantu bari gutekereza ko ari Papa Sava cyangwa undi bakina harya yitwa nde none se Rutaremara ni Papa Sava nyine ujya kudusetsa mu makinamico mukeka ko ariko kazike ntabwo ari Papa Sava ntabwo ari Papa Sava azi icyo akora ukumugira kuriya rero arabizi neza ko ntawe uri bumuvuze nk'induru Kagame nta kibaho anamwarira yarapfuye kera Akufi Karamu yarapfuye sigaye mfite indimi nyinshi noneho bambaye ngo njye mbivugamo kugira ngo abantu babimenye reka tubyihore ntabwo Kagame ariwe tuvuga none nubwo turi mu muvugeho byanze bikunze kubera ko ku itariki ya gatandatu z'ukwa 12 hari umunsi mukuru ukomeye cyane mu Rwanda uzabera muri arena hazaberamo misa kubera ko Karidinali uvuye i Roma kuri 28 kuri wa gatandatu azahabwa ya ngofero itukura n'impeta ya gikaridinali wirori azabikorera mu Rwanda Kagame yagiye mu makwe ye yose yagiye Kibungo yabaye musenyeri ntajya gutahira abandi yakora Simaragidera mutahi yari Kigali ahabwa parium yo kuba Archevêque wa Kigali ari naho bavugiye ya discours ko Kagame ari Imana rwose yagabiye u Rwanda na Afrika yose abantu bagakoma kama turashize ubu rero se yahabura se yabaye Karidinali nahabura bavandi ngiye nta mpaka ngifite nkijya kuri ibyo ngibyo nta nubwo kivuga ko ari amakuru ntanga Kagame ntazaba hari kandi kuba adahari namwe murabyumva impamvu Akufa Kara anamwarira byararangiye ntabwo azaba hari nimutamubona ntimuzigwe mwibaza ibibazo nta Kagame muzabona babandi batubwira ngo arahari ngo yarari hano ngo yagiye mu nama ngo yagiye uwo munsi ahubwo bazasobanurira mbaye bateguje babandi batubwira nyine bateruzi bibindi ba FPR bavuga ngo Kagame ari hano bazadusobanurire uwo munsi aho Kagame azaba yagiye ku buryo atajya mu bukwe bw'inshuti ye Karidinali usimvuge kare ibiro nibizaba ku itariki ya gatandatu Kagame n'abakanguka nibasinziriye yambare neza yuhagire azajye mu birori mu misa y'inshuti nkuko asanzwe zijyamo natabonekamo abateruzi bibindi ba RPF bazadusobanurire twikomereze twigarukire kuri Tito Rutaremara w'inshuti yacu abantu nahuriye na Tito Rutaremara rwose nagiye kumusuza twahuriye mu kibuga cy'indege muri Ethiopia Addis Abeba ku munsi wakurikiye ya ndege ya Ethiopia iriya ndege nagiye kuyigendamo iriya yarigiye muri Kenya ikahanuka nayo muri Malawi noneho ngeze indege yanjye irakererwa iyo ndege yari gutuma mfata ya connection ya ndege yahanandutse
noneho Nyagasani Zumukunda bigenje turakererwa indege yagira nsika insize mfati ikurikiye ku munsi ukurikiyeho naho rero na Tito Rutarimara ngiye kumusungera ndavuga nti dore Tito Rutarimara rwose mu kibuga agisabe none ndagenda ngiye kwisumira Tito Rutarimara yari kumwe n'abandi ba ministre nkabangahe rwose ndabyibuka neza ubu nawe arabyibuka ngiye kumwiramukiriza umudamu twari kumwe umunyarwandakazi aranshikanuza yaranguye mw'ibikano ngewe nazaga mu Bufaransa umudamu agiye mu Rwanda uramenye atabona ko turi kumwe bakansinda mu Rwanda ariko so umudamu wewe wabaye tujya kujya impaka Tito barancitse barigendeye Tito ndagusuhuza niba unyumva icyo gihe nagiye kuramutsa uwo mudamu bose nabo bunizeye ko nyumva yaranshikanuze rwose ati reka gutanteza bari abantu ngiye ngiye kumwiramukiriza mbonye Tito atambuka ngo twikomereze Tito simuvuga kubera ko ari umumarayika mwumvise ibyo abandi bamuvugaho nawe byo yivugira birahagije ko yari umunyamabanga wa FPR gitangira n'ibyo yakoze byose kugeza n'ubu ngubu akaba ari we muntu wenyine ukiri abandi barashize no kuri kose abandi barashize buri ati tafite ibanga ashaka ko ari umusaje wabajije rwose kubaho abandi bagapfa bagashira abandi bakazamuka mu ntera bagahananduka wakaba kiri imirimo yakoze mu gihugu ntibarwa aracyariho none ageze igihe rero gutinze kera koko ahinga itongo ry'inkuba none ageze aho bamuririmba nk'umwami mu gihugu iriya ndirimbo rero yantangaje uretse ko icyambere mwabyumvise misiyo yayo no kuvuga ko Paul Kagame nta kibaho aho ndi ari kwemerana yaba Tito yabane nta wundi waririmba Paul Kagame kibaho yarapfuye byararangiye Kararisa rero yaduhishura ibintu bikomeye kuko ni indirimbo ryo nabonye irimo ibintu bibiri indirimbo y'urukundo ikaba ni indirimbo ya politiki mubimenye Kararisa ntago ari akagoryi Kararisa ntago ajya aririmba ibyo abonye byose Kararisa n'umuhanzi nkunda agiye ku giti cyanjye ariko hari n'abandi benshi bamukunda ariko ntago ari akagoryi muzacunga indirimbo ze zose aririmba haba harimo ubutumwa bukomeye kwa Kararisa uyu munsi aduha indirimbo y'urukundo na politiki bivanze nje niko nabisomye mu ndorerwamo mfite undi yabibona ukundi kandi sinabimurenganyiriza nta nubwo nifuza ko abantu bose bayibona nkanje muri iyo ndirimbo rero wararirimba agira amayo bifite injyana nziza nkuko n'abandi bose babimenya abazi by'umuziki akagera aho avuga nyine ngo Rutarimara ngo Rutarimara wampaye byose ukwiye ibyiza aracyari aho ngira ngo hari aho yigeze kugira ngo mbyumvise nabi Rutarimara wampaye umutima nsanze uringabirano Rutarimara wampaye umutima nabaje kujyaho n'ubuzima ese no muvyeyi we niki ntabwo nzi umubano bafitanye ariko umuntu avuze ngo umuntu yaguhaye umutima muri mu rukundo nose umuntu yaguha umutima gute umuntu yaguha umutima ate Rutarimara yaguha byose ate umuntu waguhaye umutima yaguhaye byose koko Kararisa ugaduhisha ibanga ukazabitubwira neza sinshaka kwivanga mu buzima bwabo ariko Kararisa we yavuga ibyo ashaka ariko Rutarimara ni une personnalité publique nifite uburenganzira bwo kumukurikirana nkamenya ibyayo nifite uburenganzira bwo kumuvuga ni umusenateri ubu ngubu ni umusenateri n'uba ari umusenateri rero ni umunyapolitiki aba ari uw'abantu bose mu kumuvuga nibagiye gutangira mbibutsa bimwe muri byo nuko Rutarimara batuguraga ngo umwaka yavutsemo reka mubibutse 44 magingo aya ni senateri mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda ni umuvyeyi wubatse afite abana arera barenga 34 babivugaga muri makeya Tito n'umwe mu batangije FPR ndetse anayibera umunyamabanga mukuru ngo urupfu rwa Fred Rwigema ni kimwe mu byamubabaje mu buzima bwe icyo nashaka kuvuga nuko ari umusenateri niba kiri umunyapolitiki rero dushobora kumuvuga uko tubishatse dushobora kumuvuga tutamuharabika tutamubeshyera ariko tukamuvuga ibyo tubona nibo noneho rero impamvu ko ari indirimbo ya politiki ishobora ntibari mu rukundo na hari umusore wansekejeje ati mureke dutora itegeko mwabagabo mu murongora mureke dutora itegeko ribuza abasaza kurongora abuzukuru babo bo ibyo simbizi niba bazabasha kuritambutsa iryo tegeko ngo warareba ngo senateri ngo Tito na Kararisa ugasanga ari umwuzukuru we ngo iryo tegeko ngo azaritoresha ariko niba zabishobora simbizi ariko nta nicyo hari undi wahise anyandikira ngo les extrêmes zirahura ngo nibarekeho ko barongora abuzukuru babo ngo birahura ngo biranajyanye ibyo ni ibyabo singijiramo ibyo n'igihe nikigeragaza ariko hari ikintu twatagomba kureka hari ahantu Kararisa yageze araririmba ngo umunsi wataramiwe n'umukobwa w'Imana umukobwa w'Imana ni Kararisa umunsi wataramiwe n'umukobwa w'Imana n'igihugu cyose n'igihugu uzashira agahinda umunsi wataramiwe n'umukobwa w'Imana n'igihugu uzashira agahinda tutarame wizihirwe nubabara nkwihoreze wabyumvise ntabwo ubwira umuntu ngo ntabwo ubwira umugabo ko ababaye yamwihoreza kereka inshuti cyangwa umugore we cyangwa bari mu rukundo umunsi wataramiwe n'umukobwa w'Imana n'igihugu cyose n'igihugu ni ibinyene biri kuba uzashira agahinda nayo igihe cyo gushira agahinda cyane Rutarimara kirageze ngo dutarame wizihirwe tuzaya dutarama nyine wizihirwe urumva ntago ari bihagarara nibikomeza nubabara nkwihoreze bazaba bari kumwe
aho bazaba bari no haza nyuma akomeza avuga ko nta kiguzi cy'urukundo ko yagize ibyo simbitinda. Icyo twabisanzemo ni kirebe icya mbere nakivuze no kimenyetso cy'uko Paul Kagame atakiriho, kuko Kagame yagiraga ishyari cyane, nta wundi muntu waririmbwa muri buriya buryo, ntabyo twabonye, nta nubwo bishoboka. Paul Kagame akiriho, yarapfuye, nge ntabwo mbishidikanyaho, abagishidikanya babonye ikindi kimenyetso. Icya kabiri nuko atazajya mu birori bya Karidinali. Iyi rero ntabwo ari indirimbo isanzwe, ni indirimbo y'urukundo, ariko ni indirimbo ya politiki. Rutarimara yamuhaye umutima, Rutarimara nababara, Clarisse azamwihoreza, ntashyari tubifitemo ibingibi. Ni indirimbo ya politiki kuko igamije gukundisha umunyapolitiki abaturage no kumwereka no kuvuga ko uyu munyapolitiki azataramirwa n'igihugu cyose. Baragira ari kutwicira ijisho nyine ko noneho urubyiruko n'abakobwa bagiye kujya bamutaramira akizihirwa, nuko yababara akagira abamuhoza, ariko nikira ari kutubwira. Ubwo rero niba Rutarimara hari umwanya wundi agezeho, wenda Clarisse azaba ari hafi aho, byose nirwa mbijyamo. Icyo nshaka kuvuga ni kimwe, nuko bishoboka ko Rutarimara utangiye kuririmbirwa kuriya bagatangira kugaragaza ishusho ye kuriya, cya kibazo twibajije kuva mu minsi ishize uko Kagame azasimburwa, bashobora kuba barasanze gusimburwa n'umugore bigoye, gusimburwa n'umukobwa bigoye, bakaba bagiye kubinyuza mu buryo bw'amategeko. Kandi nibyo twakomeje kubashishikariza ko Paul Kagame ntahari yasimburwa mu buryo bunyuze mu nzira y'amategeko. Iyo nzira turayireba mu kanya. Indirimbo ya Clarisse murayumvise, indirimbo niyo namwe mushobora kujya muri YouTube mukayumvira, rwose ndabashishikariza kuyumva, mutega amatwi neza mwumva ibiri kuvugwa, harimo iby'urukundo n'ibya politiki. Iyo ndirimbo yitwa Rutaremara, ni indirimbo ye rwose, ni indirimbo yahimbiwe we nta wundi, nta soni, nta kimwaro, ni Rutaremara uririmbwa. Mugere hariya umunsi wataramiwe n'umukobwa w'Imana, umukobwa arahanuye w'Imana n'igihugu, uzashira agahinda. Igihe cyo gushira agahinda cya Rutarimara rero cyageze. Mu minsi ishize hashize ibyumweru bibiri habaye ikindi kintu. Hashize ibyumweru bibiri Rutarimara yakoranye ikiganiro kuri Rio Talk channel, kuri chaîne yitwa Rio Talk ya YouTube. Aganira n'umugabo witwa Robert Mugabe n'undi witwa Etienne Gatanazi. Babita abanyamakuru, Robert we ngo ni umunyamateka, sinzi ko ari umunyamateka. None baganiraga kuki? Baganiraga ku bintu byitwa ouverture politique, ngo mu Rwanda rwose ngo politique ni sawa sawa, no kuri démocratie consensuelle, démocratie itagira uheza yoroshye igashyiramo ibyiciro byose by'abanyarwanda kugira ngo bajye mu butegetsi. Ariko ukavuga ko politiki idafunze, urubuga rwa politiki rudafunze ko rufunguye rwose. Ntabwo ari byo Rutarimara yashakaga kuvuga. Rutarimara ntayo yuko igitugu kiri mu Rwanda, ntayo yo amanyanga ari muri demokarasi yabo, ahubwo uko bakomezaga kuganira wabonaga ashaka kuvuga ko aho bageze nyine byanze bikunze bagomba kuganira n'abandi, bagomba kuganira na opposition, bagomba kubaho ibiganiro bakaganira na opposition. Icyo nicyo bashakaga kuvuga, c'est l'enjeu. Ntabwo kwa rwa gusanga demokarasi ni munangi, ngo demokarasi consensuelle niko babivuga, nyine se babivuga gute nyine, bazi ko atari byo nabo ariko babivuga. Icyo mfatamo ni icyo ngicyo cyo gushaka kuganira n'abari muri opposition. Ariko bari kubyiganira hagati yabo. Robert si umwopoza, Etienne Gatanazi si umwopoza, bari kwibaza bakisubiza. Ahangaha ni ndahabonera umwanya nyine wo kugira nti ubwo bashatse gutangira kubiganiraho ni byiza, ariko bibiganira hagati yabo ngo bitera icyotezo, bisiga amavuta binogereze bonyine gusa. Niba bashaka kuganira n'abandi baze tuganire. Nose harafunguye gute muri demokarasi mu gihe mfata indege ngo ngiye mu Rwanda bakambuza nabo turi kumwe? Niba bafunguriye kuri opposition hanze, batureke tuvugane nabo. Dore mu minsi mike ya minsi itarenze icyumweru natwe tugiye kugaragaza guverinoma y'u Rwanda ikora mu buhungiro ikipe nshyashya. Ariko ubwo ije isanga n'andi mashyirahamwe hari arishaka ishema n'andi mashyaka hari aracyahari haracyarimo abanyapolitiki, ariko haje n'iyi ekipe yindi nshyashya ya guverinoma y'u Rwanda ikora mu buhungiro. Ntibaduhamagare tuvugane. Muzumva icyo minisitiri w'intebe azavuga, arashaka kuganira. Niba Rutarimara nyine ashaka kuganira, natubwire tuganire, ntabwo tubitinya. Icyo twanga gusa ni ukuganira n'abarangije gufata umwanzuro. Ibyo biganiro ntabwo bidushishikaje twebwe, kuganira n'abarangije gufata umwanzuro. FPR yumva uko yabayeho Rutarimara igitangira niwe wa mbere munyamabanga mukuru wayo, izakomeza kubaho nyuma y'imyaka 30 n'ingahe, izakomeza kugendera abanyarwanda uko ibyishakira, izakomeza kwikubira ibyiza by'igihugu byose. Icyo ndashaka kubwira Rutarimara uyu munsi, mbere yuko aba umukuru w'igihugu agasimbura Paul Kagame mu buryo bw'izibacyo nk'uko tugiye kubyerekana, nareba imyaka afite imyaka 76. FPR yabereye umunyamabanga yongeye muri Uganda muri za 80 na kangahe, ibyo myaka 30 n'imisago irakukuza. Nawe niba ataranakukuza biri hafi cyane, afite imyaka 70 n'ingahe cyangwa 25 asigaranye. Ibyo si bivuga muri yega, twese niho tugana, twese niho twerekera.
ntabwo azabaho ubuziraherezo. FPR yo yaranje kubona ko byarangiye, yarahwereye n'umurambo wa FPR afite, hamwe n'umurambo wa Kagame n'umurambo wa FPR afite. Niba ashaka kuyivugurura agashaka ko ibishyaka rishobora gukomeza kubaho, byanze bikunze biriya yaganiraga niyo nzira, nicyo cyerekezo kizima. Nuko bagomba gufungura amarembo bakaganira n'abandi banyarwanda, tukaganira, tukicara tukaganira, abanyarwanda bakavanirwaho ingoyi, abanyarwanda bakaho mu bwisanzure bakareka kurengana, abanyarwanda ntibabeho nguko babayeho hariya kuri Barinyahe, bamburwa ibyabo, bamburwa udusambu twabo, bamburwa uburenganzira bwabo, abanyarwanda bakabaho batagombye kwivumbura. Uretse ko kwivumbura nabyo bizabaho. Tito Rutaremara niba unyumva, ufite imyaka 67, FPR ifite 30, wabonye aho igeze, yakukuje irajyana na Kagame, nureba nabi irajyana na Kagame rwose. Nawe ariko uko wari umeze icyo gihe nyine muri iyo myaka 30 ishize, ntabwo ari kukiri, nawe urabibona, urasaza nubwo abana batangiye kugutaramira, ariko nawe uzi ko uzi aho imbaraga zawe zikuganisha. Ntabwo ndi kukuriye, aho niho twese twerekera. Ibyo ari byo byose, komeza uwo murongo wo kuganira n'abandi, nicyo twakomeje gusaba, nicyo twifuza. Mufungura amarembo, mureke kwiganiriza, mukina, mwibaza, mwisubiza ibitagifitiye abanyarwanda akamaro. Muganire, mufungura amarembo, muduhamagare tuganire. Ibyo kuvuga ngo ariko ngo baza ngwara bigeze kuvuga disi we ngo abahutu ngo barasinziriye nyine, barasinziriye ko barakangutse bose bacanye ku maso. Ntabwo bari bo gusa, abatutsi mwabeshaga ko baracanye ku maso bya hatara, ariko abahoze mu Rwanda mwita basopecha amaso reka ntabwo barakanuye. Ni mumenye ko abanyarwanda bacanye ku maso ngo muri rusange, ni mu kivangura. Ntabwo FPR ishobora gukomeza nyuma ya Kagame ngo bikunde uko yabayeho muri myaka 30, irakukuza ndetse n'urupfu izajyana na Kagame mu isanduku ejo bundi mu mushyinguro, niba mutara nabirangije ukamutubeye. Mufungura amarembo, niyo ejo hazaza h'u Rwanda, mufungura amarembo. Ubu rero harabambajije, harabibaza bati none se Rutaremara baye president ate, president mu banyarwanda bose bari hariya mu Rwanda kuba president kwa Rutaremara nibyo byoroshye kurusha abandi bose, kurusha Jeannette Kagame, kurusha umukobwa we. Niba ingingo y'105 y'itegeko nshinga uko biteganya ko president yapfuye muri buriya buryo nk'ubwo Kagame yapfuyemo, asimburwa na president wa Sena, maze mu gihe cy'iminsi 90 president wa Sena akaba uwo president mushya akaba amaze gutoresha undi mu president. Iyi nshingano muri FPR bose Rutaremara niwe wayikora ku buryo bugaragara. Kubera iki? Kubera ko Sena iki gihe ifite umukuru, ifite president ni Dr. Iyamuremye Augustin. Dr. Iyamuremye Augustin niwe wagombye gusimbura Paul Kagame, ariko ntibamushaka. Niba batamushaka barabigenza gute? Nimubona bavuze ko yeguye ku mpamvu z'uburwayi kandi ko bigiye kugenda muri iyi minsi, cyangwa bamushinja ibyaha bamubevese mu buroko, muzamenye ko uwo munsi bari burare batora undi mukuru wa Sena, bazatora Rutaremara. Bayivode barahari kugira ngo bakore ibyo ngibyo, bazateza akavuyo, bazatora Rutaremara niba hashira iminsi 35 cyumweru bavuye ko Perezida Kagame yapfuye, amusimbure. Namara kumusimbura afite iminsi 90 gukoresha amatora. Ayo matora azayakora mu buryo bufifitse byanze bikunze, noneho wa mukobwa we cyangwa wa mugore wa Kagame. Ibyo ni ibyaha, ariko Rutaremara ashobora gusimbura rwose mu buryo bukurikije amategeko. Penda bibabwiye mu buryo bukurikije amategeko, none basanzwe bayita ko bashaka, no kuvuga ko wari president zegura ku bwende bwe nyine, bazamusaba kwegura mu bwende bwe, cyangwa bamuhimbira ibyaha, cyangwa bamwice president unda musimbure. Arahari rwose izo nzira rero zimeze zityo nizo bashobora kuba bari kunyuramo. Karisa nawe yatangiye kubiririmba, rero yatangiye kuririmba ko Rutaremara agiye gutaramirwa n'igihugu cyose, akizihirwa uko agiye kwizihirwa, nuko nimugire ngo nukundi. Hanyuma wenda azamuba hafi nyine, atandeba nabi ko yaririmbye ko azamwihoreza. Niba ari we fesire dutaha simbizi, ngo azabitubwira neza, batumye ngo njye kubasabira. Ubwo ngubwo niba tuzabireba, reka tureke gukabya, ariko yabiririmbye mu rukundo, kandi ashobora gukunda uwo ashaka. Niyo yaba ari umwuzukuru we, ashobora gukunda rwose Rutaremara, ubwo n'uburenganzira bwe. Karasira wacu yaragerageje ntibyacamo. Abasitari bagira yabo rwose, abasitari bagira yabo, nuko reka tubyihorere. Ariko indirimbo irahari, indirimbo ntabwo bari bisibe uyu munsi, indirimbo ni ya politiki. Rutaremara agiye gutaramirwa, niko Karasira yabihanuye. Agiye gutaramirwa n'igihugu, agiye gutaramirwa n'umukobwa w'Imana. Narira amwihoreza, umusaza narira afite uzajya umuhoza. Nuko ubwo rero twabibabwiye, ntabwo ari amakuru aya ngaya nk'ayo rwa Kagame, ni ukureba hirya y'ibigaragara ibyo bari kutwereka. Ibyo bari kutwereka twari turabona ari aho biri kwerekeza. Birashoboka ko ejo bundi nimwumva Augustin Iyamuremye Dr. wayoboraga Sena
bamushyize ku ruhande bamukuyeho bamufunze cyangwa bamweguje muzamenye ko bagiye gutora uriya musaza ari bamara kumutora niwe uzasimbura perezida Paul Kagame wapfuye maze mu minsi 90 akoresha amatora gukoresha amatora atoresha uwashaka cyangwa agumeho FPR ikomeze mu buryo bwabo. Aho ngaho niho tugomba kuba maso, aho ngaho niho tugomba gucana ku maso tukareba ibyo abantu barimo bari gukora ibintu byanze bikunze, bari gupanga ibintu, bari gupanga uko bikura mu byerekeye urupfu rwa Kagame nuko bari mu musimbuze. Babandi bibaza ngo bose kuki batabivuga ngo kuki barabivugiga se baramutse bavuze ngo Kagame yapfuye nuko baba bafunguye inzira yo kumusimbura. Ubutegetsi bw'abacitse ubwo nuko bagomba kubanza gupanga uko bari bugumane mbere yo kuranga yo gutangaza aho Paul Kagame yapfuye. Nibyo barimo rero uko mbibona aho biri kwerekera birashoboka ko ari hariya, birashoboka ko Tito Rutaremara ari ugiye gusimbura Dr Iyamuremye muri Sena yarangiza no mu buryo bukurikije constitution akaba ari we usimbura Paul Kagame noneho agakoresha ariya matora. Ubwo tuzaba tubireba abanyarwandakazi icyo gice tukivuyeho. Rutaremara rero wampaye byose wo ni Kararisa ngo yasanze ngo ari ingabirano. Rutaremara ingabirano ntabwo ari Papa Sava, ntabwo ari Papa Sava wagiye gukina ikinamico atazi ibyo ari gukina, ntabwo ari ndimbati wa gukina na Papa Sava tukisekera tugatembagara, ntabwo ari byo arimo muri iriya clip yo kwa Karasira. Ntabwo abibwira ko Rutaremara rwose ari Papa Sava cyangwa ndimbati muri shuka muri beshya. Rutaremara ibyo ari gukina arabizi, Rutaremara ari kwerekwa rubanda, Rutaremara ategura guteramirwa n'igihugu cyose. Nabigeraho simubujije, azibuke ko FPR ishaje, azibuke ko nawe ari gusaza, azibuke ko niba atekereza u Rwanda bira biganiro yavugaga na opposition niho honyine hari inzira y'igisubizo. Nafungura amarembo, namara gufungura amarembo tuganire twumvikane. Birya twasabaga Dr Augustin nyine Augustin babimuhaye siko mbona babimwimye, afungura amarembo habeho ibiganiro nyabiganiro avugane na opposition. Twe twiteguye yedu wa mbere kwitegura ntagiye ntaduze ku mugaragaro, bipfa kuba ari ibiganiro bifunguye. Naho niba ari ibiganiro byo kuvuga ngo genda bakugira nyumba kumwe hariya mugenda gufata umwanya hariya mu nteko ishinga amategeko ngo ubundi ufunga umunwa, ibyo ngibyo babyitwarire ntabyo dukeneye. Reka twisozereze rero tugana ku hasigaye ibice bibiri, hasigaye icyiciro cy'inshoberamahanga za politiki hanyuma no kurangisha ababuriwe irengero. Boneho umwanya wo kubwira ababuriwe abafite abantu baburiwe irengero rwose ko bashobora kugira gutya bakatubwira tukabaranga tukabiranga tukabahuza. Ndumva reka manze ngere kuri ibyo by'ababuriwe irengero. Hari abana bifuje rwose ko twatangaza hano ko babuze umubyeyi wabo, umubyeyi wabo witwa Bakanibona François. Bararangisha umuntu witwa Bakanibona François, baraburanye. Bakanibona François umwana uri kurangisha wakoze itangazo yitwa Niyonsenga Mutana rero yaduhaye nimero mushobora kumuhamagaraho yo guteranya 254. Ubwo ni muri Kenya, guteranya 254 71 28 27 95 7. Ndasubiramo uriya mwana urangisha se, guteranya 254 iyo ni indicatif ya Kenya, 71 28 27 95 7. Ngo byagenze bite rero? Uyu mwana ari kumwe n'abavandimwe be ngo aho baturuka ni mu Rwanda, ahahoze ari Butare, muri Ndora, Muyira, Kinyereri. Mama wabo yapfuye yaguye Ikibungo niho yakomokaga. Ngo mama wabo yapfuye muri jenoside, ngo yitwaga Ana Maria Nyirantambara. Nyina wari abana yaguye Ikibungo yishwe muri jenoside yitwaga Ana Maria Nyirantambara. Noneho ni yaguye Ikibungo ko ariho yari naho umugabo we n'abana bari Butare bahita bahungira i Burundi. Uyu mugabo rero yahunganye n'abana be barimo uriya uri gutanga itangazo witwa Niyonsenga Mutana, yari kumwe na Tuyisenge Pelagia na Bankundiye Nkotanyi. Niko yitwaga uwo mwana, Bankundiye Nkotanyi niko uwo mwana yitwaga. Noneho rero bari kumwe nyine na papa wabo uriya bari kurangisha witwa Bakanibona François. Noneho ngo bageze mu nkambi Ikibezi, niba ari Ikibezi ntabwo nzi kurisoma rya jambo ngira ngo ni Kirundi. Ngo bageze mu nkambi Ikibezi, ngo haje igitero ngo gishaka abagabo ngo babishe papa wabo bana uriya nyine Bakanibona François abasiga. Ubwo ni nabwo ahunga, ni nabwo nyine baherukana.
ariko nyuma yaho ngo baje kumenya amakuru muri 98 ngo hari umudamu ngo wabazaniye urwandiko ruvuga ko uriya François Bakanibona ngo aba muri Cameroon, ngo yashatse n'undi mudamu iyo muri Cameroon. Ubwo rero abantu bari muri Cameroon turabasaba ko rwose baramutse bazi uyu nguyu witwa Bakanibona François, batugezaho ayo makuru tukayageza ku bana be, cyangwa se bakayageza kuri mwana watanze nimero de telefone. Abana bari gushakisha uriya muvyeyi wabo ushobora kuba ari muri Cameroon yarubatse urundi rugo akibagirwa abana, ariko ntiyabibagiwe kuko ngo muri 98 yaboherereje urwandiko. Uro bakeneye ugashyize imyaka ingahe? 98 imyaka 20 ingahe yose. Ubwo rero uwo muvyeyi niba akiriho cyangwa se akaba hari n'ikindi cyamubayeho, rwose ababizi babwira uriya mwana we uri Nairobi, uri muri Kenya, ku nimero twababwiye haruguru yo guteranya 254 71 28 27 95 7. Ubwo rero mwareba rwose mwaba mubizi cyane cyane abo muri Cameroon. Abo muri Cameroon turabasuhuza, ntidukunda kubasuhuza cyane, ariko umunsi kubera ko tugiye kwa ubutumwa turabasuhuza abo muri Cameroon namwe, kandi ubundi twanabasezeranyije ko tuzanabasura, reka tujye buhoro Rutaremara atazantangayo. Ariko tuzaza kubasura pe muri Cameroon, tuzaza kubasura. Mukomere ndabizi neza hari abo tuganira baho muri Cameroon. Mudushakire mbahaye mission rwose, mudushakire umuvandimwe witwa Bakanibona François. Muramutse mumubonye mushobora kubimbwira cyangwa mukabibwira uriya mwana, nta kibazo. Murakoze cyane. Nuko turangisha gusa uyu munsi, utazarangisha abandi. Ariko nongera kubabwira ko Ishimwe Diane ntaraboneka, ndongera kubabwira ko Rutembesa ntaraboneka. Undi wa musore bafashe we yarabonetse, nta kibazo, tuzaho ari nubwo tugikurikirana ibye. Abandi tuzakomeza tujye turanga. Ushaka kurangisha, ushaka guhuza abantu bari gushakana, mujye muza kuri urubuga n'urwanyu Isi n'Ijuru TV. Ibibazo byo kwisi tubiganiraho, ibibazo tubiganisha mu ijuru tubiganiraho. Mujye muza mutanga itangazo hakiri kare, mutanga amakuru yuzuye kugira ngo tubashe kubarangishiriza abo bana. Abantu babe bakongera bahure rwose baganire. Wa mwana w'umuganga twatangaje ubushize nawe, uriya mwana w'umuganga rwose ntabwo araboneka. Ndacyategereje wa muntu ukomeye cyane watwaye uriya mwana, batubwiye wahamagaye uriya mwana w'umuganga akabura. Uriya mwana witwa Tito Nindagiye wari umuganga. Tito Nindagiye wari umuganga, baje bagatwara bakamuhamagara ntiyongere kugaruka. Naberetse n'ifoto ye Tito Nindagiye, ntabwo turamubona, ntacyo aravuga. Abamuza baza aho ari babivuga. Abatumye uriya wamutwaye turamuzi. MTN yaramutanze, yaramugaragaje. Ubwo tuzamenya ibyo ari byo. Ariko ashatse yarekura uyu mwana hakiri kare. Bavandimwe reka twikomereze. Tugiye gusozereza ku gice cya nyuma, cyitwa inshoberamahanga za politiki. Ubundi tugana umusozo. Inshoberamahanga rero za politiki nabasezeranyije ko nzababwiraho nka 12. Iya mbere twarayibonye. Icyo abantu bemeye cyane niyo cyabari ikinyoma muri politiki, bemeye cyane kigira ingufu. Mujye mubyitondera, ibinyoma bitambuka iyo abantu babyemeye bibagiraho ingufu, bikabagiraho n'ingaruka zikomeye cyane. Niyo mpamvu nka FPR ishobora kutubeshya mu muntu arahari kandi yarapfuye kera. Iyo mwemeye bagihari nyine mukora nk'abagihari, kandi mu gihe bo bari kutubeshya, bari gusahura igihugu, bari kugira bate. Iya kabiri yari kwa kundi abanyapolitiki bashobora kuvuga imvugo imeze nk'umubaji ureba igiti akakibona mu cyo azakibazamo. Abantu bakaba bagira ngo ntabona cyangwa ntacyo areba. Ni ya yindi ukubona igiti ukavuga ati dore mbega umuvure mwiza, kubera ko we uzi icyo giti cyakorwamo. Niho turebera ingufu z'abaturage, niho turebera ingufu z'ibishobora guhinduka. Umunyapolitiki yabivuga, abantu bahita bumva neza icyo ashatse kuvuga. Iya gatatu twarebye ubushize ni yitwa amadarubini umuntu areberamo kuri le point de vue. Umubare wa gatandatu, mu kanya hari umuntu anyohereje umubare wanditse hasi wa gatandatu. Ngewe nk'abandi hano iburyo nkabona ari 6, undi ari mu mbere yanjye akabona ari 9. Tukanyimpa yewe ni 6 kanditse hano, undi ati ni 9, kuko nibyo ari kubona bitewe naho ahagaze. Ukuri tukureba bitewe naho uhagaze. Niyo mpamvu ugomba gutega amatwi cyane mbere yo kugira umuntu inama, ukamenya kuri kumubwira inama ukurikije aho uhagaze wowe, nawe akurikije aho uhagaze n'ibyo ashinzwe akaba agomba kumenya aho uhagaze wowe uri kumubwira kugira ngo byumve neza. Uyu munsi turareba indi rero yitwa rapport de force. Muri politiki harimo ibanga iryo nirurangiza ryitwa rapport de force. Rapport de force bishaka kuvuga iki? Gukora politiki no kujya mu ngufu nko mu zindi ntambara zose, abaterana amakofi,
abari ku rugamba rwa hatsinda ufite ingufu. Ubyumve hari abantu bijugunya muri politiki gutyo gusa, wamubaza uti rapport de force yawe ni ubakiye kuki, ingufu zawe nizi, ugasanga wapi nawe ntabyo azi. Ntushobora gukora politiki utazi ingufu zawe aho ziri, ingufu zawe zishingiye kuki. Nese we wajya mu ntambara guterana amakofi wipimiro 10 ukajya kurwana n'abana harya bajya babitanga icyo babane ukajya guterana ibipfunsi n'abacirijana n'abande na kare iyo bagiye kurwanisha abandi barwanisha ibipfunsi bareba n'ibiro bafite nibura bakavuga ati abafite ibiro 50 bashobora kurwana, ariko bafata umuntu w'ibirishana ngo arwane n'umuntu w'ibiro 50. Muri politiki mu byitondere harimo ikintu cyitwa rapport de force. Iyo nta rapport de force nagusi iri ku ruhande rwawe ivire muri politiki na cyangwa uyizare cyangwa uyireme. Niba nta kantu wubakiye ubona ko ari ingufu zishobora kugeza ku butegetsi, abandone bireke byihorere. Ntabwo ari politiki urimo uri kwiganirira cyangwa uri gutera urwenya. Ugomba kuba ufite ishingiro ry'ingufu muri politiki. Zishobora kuba utarazigira none ariko ushobora kuzigira ejo, ariko ureba aho uzazivoma. Naho ubundi nta ngufu zihari, reka ibyo uri gukora biba ari urwenya, ntabwo ari politiki. Ingufu zishobora kuba physique nkuko babivuga. Ingufu physique niba ingufu aho ziri zigunda, ushobora gufata icyuma ukakigonda ugasandaza ikintu, ushobora guhagarika icyagendaga kigahagarara, ushobora kugisunika kitagendaga kikagenda. Ibyo byerekana ko ari ingufu. Ingufu zishobora kuba urabona ingufu z'amashanyarazi. Ikigura ko ari ingufu z'amashanyarazi ni ukanda kuri butitara rikaka ukamenya ko ingufu zihari. Ukoze ku mashanyarazi aragusimbukana cyangwa akakurya cyangwa akagikunda kugenda, ukamenya ko izo ngufu zihari. No muri politiki ibyo bintu bibaho. Zishobora kuba ingufu physique nyine muri kurwana. Niba mwakoze urugamba rwa gisirikari, ugomba kuba ufite ingabo ukarasa. Ingufu la puissance de feu, ufite umuriro ungana iki wo gutwika. Ntabwo we watwara abantu babiri gusa ngiye kurwana mu ngabo za Kagame 60,100 afite byose, ufite abantu 10 nabangaye na Karachirikov imwe. Ibyo ntabwo bikunda, ibyo ntabwo byemera. Ingufu ugomba kuba zifite nyine. Niba ugiye kurwana ugomba kumenya ingufu ufite, ariko ingufu zishobora kuba izo mu mutwe usishike. Ingufu zishobora zo kuba mu mutwe. Abantu bafite ubwenge, abandi ntabwo bafite, cyangwa bafite ubuki cyangwa bafite ubucagase, nabyo birashoboka. Kugira ubwenge nabyo ni ingufu mu bimenye. Ubwenge bushobora kukunyuza ahantu undi utabufite na busa atakwinyuza nyine n'ibyo. Muri politiki ingufu z'umutwe zirakora. Kugira umutwe uhamye ufashe birakora. Hari abatabizi bagira ngo ni ibintu byo gukina. Wakwikubita mu kibuga gato bakagusharambura bati wowe wisha abantu, wowe wagize ugahita usara bikaba birarangiye. Nabonye abantu bakunda kwataka abagore. Nabonye ibyo bataka umuntu witwa Sylvia Dore ngo mbega ngo urugore ngo rubi ngo dore ngo amazuru yayo ngo ameze nk'ikabutura yagize gute. Biriya udafite mu mutwe bakabikuvuga benshi batabasandara mu mutwe bakigendera. Ugomba kuba uri igikoko mu mutwe niba ufite umutwe kugira ngo ubashe kurezista. Ingufu gusishike ni ingenzi muri politiki. Utazifite igendere. Niba bakuvuga gato bakuvuga nabi ugahita ukararubira ukahagarika umutima. Ibyo twese byatubayeho. Gitangira ikinyamakuru Ro Prophète, harimo umuntu witwaga Jacques wajya guntuka kuri mana yanjye akantuka nkaranda sinziriye, ariko akaza kundukira ku kinyamakuru cyane cyitwa Ro Prophète umuhanuzi. Nari batanije na Padre Fortunatus akadutuka kuri mama nkababara rwose agahinda kakikanyica. Ntabwo ndetse ibintu ndabigeze. Bukeye njya kuri cya kinyamakuru harya bashyiraho komanteri. Burya bamwe akabanga kavuga ngo ushobora gukora moderation, ushobora gukanda akantu abantu bagashyiraho komanteri ukagere kuri zo bishakiye. Ariko mbigenza nangite uyu mutinda reke kuntu izo yashizanduka zose nkanga kuzitambutsa. Ikinyamakuru cyari kiri gusomwa n'abandi bihumbi ngiye kubona mbona abantu bagiye bamanuka bashiraho. Mu byukuri bazaga baje gutongana na Jacques wongo, baje gutukana nawe no gusubizanya match yiri karyoha nyine bakasubizanya. Nguyemo Jacques nanze gutambutsa komanteri z'abantu babona nta nyungu kirimo. Demokarasi nari nyinizi. Mbonye ikinyamakuru kigiye kuzamura subiza ko Jacques kanyitukira atabimenyera avuga ati ubundi ko Jacques ntuka ko nanjye mba navuza abantu utasikiwe ubundi se ko ntuka bintu waye. Kandi ko nakoze inkuru yose dore ngo Tito muvuze ikiza yivuze, ariko muze n'abandi bavuga ko yari yagize n'ubari mu kuniga abantu. Uba ansubije narira ko akumukecuru cyanze bikunza azabuzwa se niki. Oya, ugomba kugira ingufu zo udafite ingufu zo mu mutwe ngo bihagarareho abantu bagutwa bigira icyo bigutwara. Abo basubize unamenye uko match ikinwa. Ntabwo bya politiki wabibamo. Ingufu zo mu mutwe n'ingezi. Ingufu zishobora kuba economique, financier, amafaranga. Kutagira amafaranga ni ikibazo gikomeye. Amafaranga akora ibintu byinshi cyane. Tugitangira politiki y'Abafaransa barambagije Padre kujya muri politiki amafaranga uzayakura he? Ko politiki ko l'argent est le nerf de la guerre, niko Abafaransa bambagije. Abo twaganiraga icyo gihe
Ndaseka n'abantu b'Abafaransa rero batumye mu mafaranga. Ngewe ndi kumwe n'ikipe y'abantu b'abajene bafite ibitekerezo bafite ubwenge, twe tuzavugira bene wacu. Bazadutwerera amafaranga dushaka tuzayabona. N'Abafaransa banseka batewe ntabwo uzi ibyo uri kuvuga. Nanjye ndabaseka nta Abafaransa nabo mukunda amafaranga. Mbaza icyo bambwiraga n'ubu baracyabisubiza bata amafaranga barayabonye. N'ubu baracyabimbwira. Ubu nawumvise icyo bambwiraga icyo gihe ngiye numvaga. Ntabwo ushobora gukora politiki udafite amafaranga. Wenda si ngombwa kugira nk'aya Kagame yivye igihugu cyose yasahuye no muri Kongo na hehe, ariko mubimenye bavandimwe, mubimenye. Niyo mpamvu mbona bakajya kugushimira umuntu wambaye inkunga muri iyi minsi kanshimisha cyane. Hari umuntu wambaye inkunga iranshimisha cyane. Uwo muntu yambaye inkunga y'amafaranga iranshimisha pereka mubabwire kandi ndamushimira imbere yanyu niba byumva bigire. Umuntu yarambwiye ati ngenda shaka gutwe. Ntundanduriye ati ni mu nkambi y'Uganda. Sese urangwerera gute wowe urangwerera? Urugamba padiri urimo n'abagenzi bawe ndashaka kubashyigikira. Ko nawe ukeneye ko tugushyigikira wari twagushyigikira rwose. Wenda ntacyo mfite ahubwo niba ufite ikibazo ushaka kumbaza kimbaze, niba ushaka ko hari akantu nagufasha wenda nanjye niba wafasha nanjye nzagufasha. Atoya padiri ntabwo ari byo ndimo. Ngewe ndashaka kubatera inkunga. Nuko muhinzira azanyuramo ngiye kubona mbona natanze amafaranga 3,800 y'amanyarwanda. N'amayero hatatu cy'amadolari 4. Yatanze yangezeho narayabonye. Ndagira rero umushimire mwabyumvise. Uru rugamba nanjye ngomba kugira icyo dutanga. Atanga amanyarwanda 3,800 amadolari 4. Ayatanze. Ati nanjye mu bari mu batanze umusanzu kandi ninjye mbona nandi nkaya cyangwa narinze uti nayo nzayatanga. Mwabyumvise. Ntabwo hari abandi bashyigikiye, hari n'abayarenza yo ngayo rwose mujye mbere. Ariko nuriya inkunga yatanze wenda yatanze ibyo yaratunze byose. Iyo nkunga nayo kirenga igihe Yesu yakira inkunga yawo undi wa mukecuru watanze igiceri kimwe. Aranje aravuga ati dore yatanze ubutunzi bwe bwose. Abandi batanze ibyasagutse. Ariko yatanze ubutunzi bwe bwose. Ndagira ngo mbabwire abavandimwe ngo nta nkunga iba ntoya, nta nkunga inkunga zirakenewe. Inkunga zirakenewe. Ntidushobora gukora politiki tudafite amafaranga. Amafaranga ibintu byose ingendo zose zirishyurwa. Rande iki gihe kugira ngo ujye kubona n'umukuru w'igihugu hehe, rande buzisigaye zishyurwa. Ibyo rero nibyo Kagame amenamwe amafaranga yiba abantu mu mifuka yabo. Ndavuga kiriho n'abatito ariko bazajya babigenza. Mumenye ko no muri opposition ibi biri mu bitubangamira cyane kutagira ubushobozi economique. Kandi ubushobozi so kuvuga gusa ngo politike ni ikorwe ngo n'abakira ntabwo ari bo bakora politike. Abakira bifite indi logique yo kwishakira amafaranga yo gucuruza. Iyo ni uwo murimo wabo. Ariko umunyapolitike agomba kugira ubushobozi bwo kubasha kugiza ingufu kugira ngo agire ibyo akora. Simbitindaho ntabwo ari yo ngingo. Icyo turiho ni rapport de force. Ariko guhangana n'abantu bafite amafaranga wowe ntandabusa ntabwo bikunda. Dore ndabibabwiye. Abajya babaza ngo ariko opposition ko ntawe udafite make y'ingenzi kugira ngo ibikorwa bikorwe ntacyo mugeraho. Dore ejo bundi tuzabwira guverinoma barikora mu guhongera ikipe nshyashya. Ikibazo gihita kivuga biriya twiyemeje gukora tuzabikora gute? Ntacyo bimaze gushyira imishinga hariya utazafinansa, utazabona uko ugeraho. Ntacyo bimaze kwiha gahunda y'ahantu uzajya kandi uzi neza ko utazagerayo. Nivugiraga izi ngufu rapport de force kugira ngo ukore politiki agomba kuba force ufite. Tumaze kuvuga rapport physique, rapport psychique, tugeze kuri économique, rapport politique yo kugira abantu bashobora kubakurikira. Rapport politique y'umubare w'abantu babashyigikira. Abanyarwanda baradushyigikiye. Abanyarwanda bangana iki bumva ibyo tuvuga. Abanyarwanda bangana iki bashaka impinduka n'impindura bitegekere. Mugejeje mu mushyira urutoki hejuru rero ni ngombwa. Iyo uri kuvuga wivugira wenyine ku giti cyawe ntabwo ari politiki uri gukora. Iyo uvuga hari abantu uvugira, hari abakene uvugira, hari abantu bari mu bibazo uvugira. Very good. Ndabona hari abahise bakora igikorwa hariya rwose. Tarisisi ndagushimiye, sinzi niba bashaka kuvuga izina ryawe. Nagushimiye igikorwa wakoze nakibonye. Dore Tarisisi ahise atanga umusanzu we hariya rwose. Urakoze Tarisisi, ndagushimiye. Jya mbere. Ese dufite abantu tuvugira. Muri politiki ushobora kujya ukavuga ngo uri gukora politiki, wasubira inyuma ugasanga nta uri kuvugira, ukivugira ibyawe gusa, uri kwivugira mu nyungu zawe gusa n'umugore wawe n'abana bawe, ariko nta bantu uvugira. Kumenya ko ufite abantu uri kuvugira uhagarariye ni ingenzi cyane. Izo nazo ni ingufu. Kuko inzira zigera ku butegetsi tubazizi. Ya mbere ni amatora. Niba nta bantu bashobora kugutora, ushobora kujya ukivugira ko wowe uzajya ku butegetsi ukagera muri demokarasi, nta muntu ukuzi, nta muntu uvugira, nta muntu urakoze just safe nawe turagushimye. Ntabwo ari politiki, izo nta ngufu ufite. Ingufu za politiki turazifite koko.
ingufu za politiki nzibwirwa no ko mfite abantu mvugira, abantu bashyigikiye, abantu nshobora no kuvuga ati abangaba bangwa inyuma, abangaba nanjye nabagwa inyuma, kuko icyo turi guharanira ni inyungu rusange. Ibyo ni ingenzi rwose. Rapport de force rero ni byiza kuyibara. Nujya muri politiki ujye uvuga ngo ingufu afite nizihe, buriya padiri ingufu afite nizihe, buriya rirashyaka ingufu rifite nizihe, ni bande bariri inyuma, ni bande barishyigikira, ni bande baritora. Ibyo ngibyo byose ni ingufu. Idini, ingufu z'idini z'iyobokamana ni ingenzi, abantu bashobora kugushyigikira. Ingufu za gisirikari, niba mwemera ingufu za gisirikari, ingufu za gisirikari ni ingirakamaro. Izo zose zishobora kuba ingufu, ariko nta ngufu ziruta izindi. Nta ngufu ziruta izindi. Ushobora kuba ufite ingufu za gisirikari kabuhariwe, niyo nkaba mfite ingufu z'umutwe nkagutsinda rwose, kandi nkagutsindisha ingabo zawe, nkagutsinda burundu. Ushobora kuba ufite ingufu za gisirikari, ufite amafaranga, njye nifitiye rubanda, nifitiye abaturage bakantora ukashwiragira ukavaho. Dore Donald Trump yari miliyoneri rwose, yari miliyoneri, none mugenzi we aramutsinze. Ibyo nanone ni mu bihugu byateye imbere, ariko n'iwacu ni kimwe. Ntawe urata ingufu izi n'izi. Ushobora kuba uzi ubwenge, uri hatari, ufite amadiplome, umuntu utarageze no muri primaire akagutsinda akakurambika. Afurika y'Epfo ni igihugu gikomeye cyayobowe n'umuntu utarize na primaire ngo yirangize, kandi abadogiteri bahari. Izi ngufu nta kuzikirisha. Ingenzi no ko umunyapolitiki agira ibanga ry'ingufu ze, akamenya kuzikoresha no kuzihanganisha n'izindi z'abandi bari mu kibuga, cyane cyane abo bahanganye, kugira ngo azabigereho. Nta ngufu ziruta izindi, ariko ni ngombwa kuzubaka izo ngufu zose, izo ushoboye, cyane cyane ariko ingufu z'amafaranga, ingufu z'umutwe, ingufu za politiki ni ingufu z'ingenzi cyane. Ubwo rero numva narekera aho ngaho kuri ibyo by'ingufu. Mujye mumenya kubibara. Umuntu najya mu kibuga ababwira ko azagera ku butegetsi cyangwa arabashaka kubujyana, murebe inyuma ye muvuge muti ariko se ubundi uyu muntu ingufu afite ni izihe, ingufu zishobora kuzamugeza hariya muri zira zose zivugwa ni izihe, kugira ngo tumushyigikire kandi azagera aho tugeze. Ubwo rero nkaba mbibabwira nizera ko ndi kuvugira hanze gusa, ndi kuvuga nizeye ko hari ingufu nanjye niyiziho cyangwa nizeye mbona zisa na politiki, zishyira ku nzira ya politiki, zikazambasha guhangana na Rutarimara. Niba bafite igihugu cyose, afite n'ingabo, afite n'iki, nawe tukaba twamushyigura igihe bazaba bamushyize hariya. Reka abanyarwanda bose babe mu gihugu cyabo utabavangura, reka abanyarwanda bose bagire uburenganzira ku mitungo yabo. Reka nsoze nongera kubabwira ko ejo tuzabereka guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro. Oya, ntabwo ari ejo, vuba ngaha mu gihe kitarenze icyumweru tuzabereka ikipe nshyashya ya guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro. Iyo kipe muzayikunde, muyihe ingufu, muyifashe. Ndabizi neza ko ari kizabagezaho. Hari ingufu yifitemo muzazibona, hari ingufu yifitiye muzazibona. Iyo kipe rwose ndabasaba ngo muzayihe ubushobozi, muyitere inkunga, muyikunde, hari icyo yenda yazabagezaho. Ikindi ntangaza ni iki mu gusoza, oya ntabwo ari byinshi. Reka mbareke ubutaha mu nshoberamahanga hari indi ijyana n'iyi nzabaganirizaho, indi nshoberamahanga ya 5 n'ejo nzayibaganirizaho, yitwa FIEF, kugira aho uturuka, kugira aho ukomoka, kugira inkomoko. Nzabasobanurira ikisobanura, cyangwa se benshi baranayizi. Nayo ni irindi banga tugomba kumenya, tugomba gusuzuma, rifatanye n'iri rya rapport politique, rya rapport de force. Ubwo ngubwo tuzabibaganirizaho. None rero reka nze mbashimire. Mu ngufu hari ingufu nibagiye kubabwira, twavuze ingufu z'ubwenge, ariko hari abandi bakoresha izindi ngufu. Mwigeze kumva abantu bitangwa ngo ni ba commando de charme. Ingufu z'ubwiza bw'umubiri, ubwiza bw'umubiri, séduction, kugenda ukaganiriza n'umuntu akakubenguka, ukamukoresha, ukamukuramo ingufu za politike. Ibyo ngibyo mwabonye ko abantu babikoresheje. Abohereza umugore we, akakohereza mushiki we, akakohereza nde, ariko umugore nabo bohereza n'abagabo, burya n'abagore nabo hari igihe bohereza abagabo. Izo nazo ni ingufu mutagomba gusuzugura. Bakagenda bagasanga umuntu wari warigize kagarara ahantu, bakamuganiriza umugoroba imwe, imigoroba ibiri, ibitekerezo bya politiki bikaba byahindutse. Ingufu ziri kwinshi. Ushaka kuba ufite ubwenge bwinshi cyane, ufite ibifaranga byinshi cyane, uyobora ingabo zifite za burende n'indege, bakakohereza umwana w'umukobwa akagukura ku izima, byose bikarangira uratsinzwe burundu. Ibyo byagiye bikoreshwa mu mateka. Uvuga ko ziriya ngufu za politiki ni ibanga rikomeye cyane abantu bagomba kwitaho, bakaryubaka, bakaribungabunga, bakamenya aho bubakiye. Iyo utabimenye wikorera politiki uri kuguruka nk'inyoni, bakazakumanuza ibuye ntumenye n'igihe bakumanuye. Nuko none rero bavandimwe, twaganiriye, mukomeze mwitegereza Rutarimara n'umukino ari gukina hariya na Karasira na RPF yabo, murebe umukino bari gukina hariya, ubwo tuzaba tumenya ibyabo. Ariko mukomeze musabire abanyarwanda bari mu karengane, bari abakangondo, banyahe, mukomeze mubasabire, mubashyigikire uko mushoboye, mukomeze mutange amakuru, mukomeze mwihagarareho,
intego muracyayibuka rwose, cana ku maso, tobora uvuge, hanyuma uhaguruke tugire icyo dukora. Haguruke nkuriya wewe wo mu nkambi uhagurutse, nk'uyu muvandimwe uhaguruka ko imbere yacu, muhaguruke, cana ku maso, tobora uvuge, ubundi uhaguruka kugira icyo ukora, ntukomeze gusinzira ngo abandi bazabigukorera. Imana mwese bambere umugisha, murare aharyana mwese, naheje ku mugoroba dufite ikindi kiganiro cyiza cyane tuzakorana, hari n'ishoberamahanga ya politiki tuzaganiraho. Nizere ko urugendo n'intambwe inyuma y'indi tuzagenda no kongerera ingufu za politiki, ingufu dutuma tuzagera ku ntego y'iriya mpindurabitegekere, tukagera ku gihugu abanyarwanda bazabamo babanye mu mahoro, abahutu abatutsi bakabana mu mahoro, bakabaho Kizito yabitwigishije, abagomba gusaba imbabazi bakazisaba, abagomba kuzihana bakuzitanga bakazitanga, twese tugaharanira icyiza, tukereka amahanga ko imitima y'abanyarwanda ku urwango rutakibasha imitima y'abanyarwanda. Murakoze cyane, muraraharyana mwese. Imana ibampere umugisha utagabanije.